ntabwo ntashobora kugira icyo nkubwira kuko nshobora kugira ibyo mbazwa nanjye ubwanjye cyangwa se nkaba n'umutaka wanjye. Nakubwiye yuko ndizera ijana ku ijana ko ubutabera dufite na bufite uburenganzira bwo kurenganura umuntu uwo ari we wese urengana, ndetse no gukemura ikibazo cyane cyane n'ubijyanye n'umwari n'umutegarugori. Nakubwiye ko ntago ndi muri position yo kuba ntagiye icyo nkubwira mu nyungu z'ubutabera, kuko ndi associated n'iki gikorwa in one way or another. I could be the witness. Kimwe nuko nshobora kugira ibyo nkurikiranwaho nanjye nk'umuntu. Hari abantu benshi bavuze nabashije gukurikirana, ariko ibyo byose nanjye ndimo ndakurikirana ibirimo kuba bitandukanye. Ndashaka kugira ngo mbanze nshimire uwakoze space no brainer na co-host. Ibyo byose nashimishwe no kubona none hari n'igitsina gabo. Ibyo byose nubwo hari abagore bashobora kuba nabo bagiye ba contributing, kuko this is an alarming problem to the entire society. Hanyuma njyewe nka stand yanjye nk'umuntu uri associated na bino bintu, umukobwa by'umwihariko wabaye Nyampinga w'u Rwanda, ndetse wagiye ugira n'amahirwe yo kujya mu kanama nkemurampaka kugira icyo cyizere cyo kukajyamo. First of all, ikintu navuga ni uko we can't turn a blind eye ku birimo kuvugwa. Navuga ko nashishikariza buri mukobwa kwanza kuba niba hari ikibazo afite yashobora kuba yavuga, yakwegera umuntu ahari comfortable akabasha kuba yavuga. Ikindi, abantu bari aha ngaha hari inzobere, hari abantu batandukanye, hari inzego za leta ziri aha ngaha, hari aba influencers bari aha ngaha. Mu byo tuvuga mbere yo kugera ku cyo ntekereza cyangwa no gutanga stand yanjye, ndabasaba kugira ngo twirinde ikintu kirimo public humiliation, gushinja umuntu ikintu udahagazeho utari shuwa yacyo, kuko hatushobora kwibwira ko uri umutangabuhamya bigasoza ahubwo ubaye ukurikiranwaho gusebya umuntu muri rubanda. Dufite urwego birahari n'izindi nzego zitandukanye zirahari. Ni urwego noneho cyane cyane ku bintu byerekeranye ikintu cy'umukobwa cyangwa umutegarugori cyangwa se umukobwa muri rusange. Nibwira ko ari ikintu gikurikiranwa, nibwira yuko ari abantu bafite ubunararibonye badashobora kurenganya umuntu, gufata umuntu ngo bamufate arengana, cyangwa se bashobore kuba bananirwa kurenganura umuntu urengana. Nibwira yuko urwo rwego turabizeye, ubwo bushobozi burahari. So my stand now, njyewe nk'umuntu uri associated n'ibi bintu, ntabwo ndi muri position yo kuba ntagira icyo mbabwira, kuko either nshobora kugira icyo nkurikiranwaho cyangwa se nkaba n'umutangabuhamya na witness. Aho kubivugira, aho abo kubibwira turahazi. Ikindi navuga ni uko wenda nasoza mvuga ko may justice be served. Murakoze. Nari navuze yuko kubera position yanjye na standing nk'umuntu uri associated na bino bintu n'abanyampinga w'u Rwanda, nagize amahirwe yo kujya ku kanama nkemurampaka mpabwa icyizere mu bihe bitandukanye. Nakubwiye yuko ndizera ijana ku ijana ko ubutabera dufite na bufite uburenganzira bwo kurenganura umuntu uwo ari we wese urengana, ndetse no gukemura ikibazo cyane cyane n'ubijyanye n'umwari n'umutegarugori. Nakubwiye ko ntago ndi muri position yo kuba ntagiye icyo nkubwira mu nyungu z'ubutabera, kuko ndi associated n'iki gikorwa in one way or another. I could be the witness. Kimwe nuko nshobora kugira ibyo nkurikiranwaho nanjye nk'umuntu. I hope you understood. This is an alarming issue to society. Nk'umukobwa biciyemo, and I stand for women empowerment. Ntabwo nibwira ko ari ikintu, I said we cannot turn a blind eye kuri kino kibazo. Navuze yuko support ishoboka, umukobwa wakumva yavuga, umukobwa ni ikibazo kireba buri muntu wese, kuko aba bakobwa, the future ministers, future parents,
are future leaders ni ikintu kireba harimo abana harimo imiryango nyarwanda so ikibazo rero kireba umuntu kirareba societe ni kireba ibu ni kireba ngewe wanyuze kuri jiri ni kireba twese kiratura muri rusange so mu buryo ubwo bwo bwose bwo twashobora guha a conducive environment kuri bano bakobwa bashobora kuba bafite ikibazo tureke tubahe conducive environment to speak out ndetse tureke urumva kugomeza kuvuga ngaha turi ibihumbi bitatu n'iki dushobora no kugira to creating a more of a conducive space for these people to speak out. And with that being said, I said ko ntago navuga ngo meze neza, you know stand yange ikibazo kiri very alarming, ariko for the position I hold and how much I am associated kuri kino kintu nakubwiye ko mu nyungu z'ubutabera ntago ntashobora kugira icyo nkubwira kuko nshobora kugira ibyo mbazwa nanjye ubwanjye cyangwa se ngabana umutanga wanjye nakubwiye yuko ndizera ijana ku ijana ko ubutabera dufite na ufite uburenganzira bwo kurenganura umuntu uwo ari we wese urengana ndetse no gukemura ikibazo cyane cyane no bijyanye n'umwari n'umutegarugori nakubwiye ko ntago ndi muri position yo kuba ntagiye icyo nkubwira mu nyungu z'ubutabera kuko ndi associated n'iki gikorwa in one way or another I could be the witness kimwe n'uko nshobora kugira ibyo nkurikiranwaho nanjye mu mwana abantu benshi bavuze nabashije gukurikirana ariko ibyo ari byose nanjye ndimo ndakurikirana ibirimo kuba bitandukanye ndashaka kugira ngo mbanze nshimire uwakoze space no brainer na co-host ibyo ari byose nashimishwe no kubona none hari n'igitsina gabo ibyo ari byose nubwo hari abagore bashobora kuba nabo bagiye bakontributing kuko this is an alarming problem to the entire society hanyuma njyewe nka stand yanjye nk'umuntu uri associated na bino bintu umukobwa by'umwihariko wabaye nyampinga w'u Rwanda ndetse wagiye ugira n'amahirwe yo kujya mu kanama nyemuramaka kugirwa icyo cyizere cyo kukajyamo first of all ikintu navuga ni uko we can't turn a blind eye ku birimo kuvugwa navuga ko nashishikariza buri mukobwa kwanza kuba niba hari ikibazo afite yashobora kuba yavuga yakwegera umuntu ahari comfortable akabasha kuba yavuga ikindi abantu bari ahangaha hari inzobere hari abantu batandukanye hari inzego za leta ziri ahangaha hari aba influencers bari ahangaha mu byo tuvuga mbere yo kugera ku cyo ntekereza cyangwa no gutanga stand yanjye ndabasaba kugira ngo twirinde ikintu kirimo public humiliation gushinja umuntu ikintu udahagazeho utari shuwa yacyo kuko hatushobora kwibwira ko uri umutangabuhamya bigasoza ahubwo ubaye ukurikiranwaho gusebya umuntu muri rubanda dufite urwego birahari n'izindi nzego ziratandukanye zirahari ni urwego noneho cyane cyane ku bintu byerekeranye ikintu cy'umukobwa cyangwa umutegarugori cyangwa se umukobwa muri rusange nibwira ko ari ikintu gikurikiranwa nibwira yuko ari abantu bafite ubunararibonye badashobora kurenganya umuntu ufata umuntu ngo bamufate arengana cyangwa se bashobore kuba bananirwa kurenganura umuntu urengana nibwira yuko urwo rwego turabizeye ubwo bushobozi burahari so my stand now njyewe nk'umuntu uri associated n'ibi bintu ntabwo ndi muri position yo kuba ntagira icyo mbabwira kuko either nshobora kugira icyo nkurikiranwaho cyangwa se nkaba n'umutangabuhamya na witness aho kubivugira aho abo kubibwira turahazi ikindi navuga ni uko wenda nasoza mvuga ko may justice be served murakoze nari navuze yuko kubera position yanjye na standing nk'umuntu uri associated na bino bintu n'abanyampinga w'u Rwanda nagize amahirwe yo kujya kanama nyemuramaka mpabwa icyizere mu bihe bitandukanye nakubwiye yuko ndizera ijana ku ijana ko ubutabera dufite na ufite uburenganzira bwo kurenganura umuntu uwo ari we wese urengana ndetse no gukemura ikibazo cyane cyane no bijyanye n'umwari n'umutegarugori nakubwiye ko ntago ndi muri position yo kuba ntagiye icyo nkubwira mu nyungu z'ubutabera kuko ndi associated n'iki gikorwa in one way or another I could be the witness kimwe n'uko nshobora kugira ibyo nkurikiranwaho nanjye mu muntu I hope you understood
This is an alarming issue to society. Nk'umukobwa wabiciyemo and I stand for women empowerment. Ntabwo nibwira ko ari ikintu I said we cannot turn a blind eye kuri kino kibazo. Navuze yuko support ishoboka umukobwa wakumva yavuga umukobwa ni ikibazo kireba buri muntu wese kuko aba bakobwa the future ministers, future parents are future leaders ni ikintu kireba harimo abana harimo imiryango nyarwanda so ikibazo rero kireba umuntu kirareba societe ni kireba nibu ni kireba nge wanyuze kuri jiri ni kireba twese kiratureba muri rusange so mu buryo ubwo bwose bwo twashobora guha a conducive environment kuri bano bakobwa bashobora kuba bafite ikibazo tureke tubahe conducive environment to speak out ndetse tureke urumva kugomeza kuvuga ngaha turi ibihumbi bitatu n'iki dushobora no kugira to creating a more of a conducive space for these people to speak out and with that being said I said for ntabwo navuga ngo meze neza iyo niyo stand yanjye ni ikibazo kiri very alarming ariko for the position I hold and how much I am associated kuri kino kintu nakubwiye ko mu nyungu z'ubutabera ntabwo nashobora kugira icyo kubwira kuko nshobora kugira ibyo mbazwa nanjye ubwanjye cyangwa se nkaba n'umutanga wanjye